bamaze gutema mama na murumuna wanjye twebwe na mushiki wanjye twarirutse kuba tubonye rero bahita baturasa ko twari turi kure yabo ko babonaga kuza kutugeraho wenda biza kubavuna baraturasa baturashe njyewe bandasa hano ku kaboko bandasa gutya ari mu kariya n'umushiki wanjye bamurasa mu nda ubwo babyabana ba Rui nawe uraba wararangije wowe nturabyara wowe niko bakubwiye ntabwo urabyara kuko waribyaye wowe bakubwira ngo iki Edi nanjye bakambwira ngo warakoze cyane tugarurire umuryango wa Rui rero uzagerageza nawe ubyara bawe kamwifurize kumererwa neza wowe uri muri Arabi Simbi TV none ahangaha hari abari hanze y'u Rwanda muri diaspora mu bihugu bitandukanye uhereye muri Amerika, Iburayi, Aziya ni henshi cyane muri ibiganiro dukora ndetse no mu Rwanda by'umwihariko mu ntara zitandukanye n'umujyi wa Kigali turi mu gihe cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994 kuri inshuro turi kwibuka turi mu rugo kubera icyorezo nyine cyateye ku isi hose no mu Rwanda cyarahakandagiye bisaba ko twitwararika ariko nanone kagaciro abatutsi bishwe ako bafite cyangwa bari bafite icyo gihe bagomba kugahabwa nta kigomba kubihinyuza muri ubwo buryo twagiye kuganiriza umuryango umwe uyu mugabo mubona ibumoso bwanjye araza kubibwira yarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi afite umudamu we bari kumwe wamufashije mu nzira yo gukira ibikomere nubwo bitarakira akiri muri urwo rugendo ariko hari icyo madamu yamufashije nyuma yuko babanye hari amateka baje guhuriramo barayaryoherwa kubera uburyo babonye urugongo ko baza gusanga basa n'abavandimwe b'uyu mugabo muraza kubyumva munabireye mu mafoto mbere ko dutangira ikiganiro reka mbanze mikaze umuvandimwe murabona ko nyuma y'imyaka 26 bashatse kumutema cyangwa se kumukuraho ku isi ariko nibura afite inseko arabasha guseka ngo hayikaze tumwita Jagwa ngo hayikaze nakoze cyane nitwa koko Jagwa niryo zina abantu benshi bazi ariko amazina ari kundanga mu ni Kalisa Emery nkaba ndi umugabo nkuko bivuze bikomejeho uyu ni madamu tukaba dufitanye abana babiri umukobwa n'umuhungu ndumva ari byo nibyo madamu wawe se wese wamutubwira kugira ngo tumumenye cyangwa yivuge reka yivuge nta kibazo nakivuga nitwa Rugaju Edith ndi umumama w'umugabo umwe n'abana babiri umuhungu n'umukobwa nkaba mbana na Kalisa Emery nk'umugabo wanjye kandi abandi mwarimu muri za kaminuza murakoze cyane murakoze cyane tumwita Jagwa reka tuze gukoresha iryo zina abari bubishake mu guri comments muri bukore muvuge Emery cyangwa se Kalisa cyangwa se Jagwa ayo mazina naye cyangwa se umunyarwanda ejo byose ni umunyarwanda tujya kuganira turasa kuganira ku rukundo rwabo na nyuma ukuntu bamerewe mu rugo bararyohewe bafite umuryango mwiza ariko reka tubanze twumve ukuntu byagendekeye Emery ukuntu yabuze umuryango ni ibintu bibabaje nayo mpamvu muri iki gihe turi kwibuka be abe nibo n'abanyarwanda n'abacu nyine tugomba kububaha tukanabibuka Emery waba wibuka ukuntu byagenze amateka y'umuryango uko waje kubabura bakavutswa ubuzima na Jenoside yakorewe Abatutsi sabe urakoze ntabwo biba byoroshye cyane cyane iyo muri kiriya gihe umuntu aba ari umwana mutoya nari mfite imyaka 7 kugira ngo wibuke ibintu byose ntabwo biba byoroshye ariko hari utumuntu abazi twari dutuye Kimironko mu murenge wa Kimironko akagari ni Nyagatovu naho twabaga mbana na papa na mama na n'abavandimwe babiri twari turi umuryango w'abantu batanu wowe na barumuna babiri n'abarumuna banjye babiri n'ababyeyi noneho igihe nyine kiza kugera muri 2004 n'abandi bose uko byari bimeze mu gihugu baza kuza mu rugo
interahamwe ziza mu rugo ariko icyo gihe ubwa mbere ziza ntago zashoboye kutugeraho kuko papa yari afite amafaranga yarazihaye ziragenda ariko noneho nyuma nubwo yavuze ati ibintu ndabona bitoroshye niko n'abandi bamubwira inshuti ze ko yari umuntu usabana ambwira ati rero kuguma hano bashobora kuza bakatwicara hano kandi reka tugerageze tumuvinge turebe ko hari icyo byatanga ufite imyaka irindwi mushiki wanjye afite imyaka itanu afite itandatu n'akandi gato gafite imyaka ine nuko tuva mu rugo rero gutyo ndabyibuka papa yaraje atubwira ati rero mu gitondo tukibyuka ati muze tubanze dusenge noneho hari abantu bambwiye ko hari ku musigiti uhari hakurya bambwiye ko nituhajya wenda hariho abatutsi benshi bari kujya hari ubwo twa hari icyo imana yakora kuko hano ntabwo twakizera umutekano neza nuko turitegura turambara ndabyibuka uko nambaye ndabyibuka turamanuka hari ahantu mumanuka gutyo ubu ngubu ni amazu ariko icyo gihe hari utuntu tw'udushyamba aho Nyagatovu turamanuka tujya kuri uwo musigiti ku musigiti rero turahaba ariko amatariki n'iminsi simbyibuka neza gusa iyo muvoma niyo nibuka nari ndi umwana noneho twe twakuriye mu muryango nyine w'abana bakanyakanya urumva twari twarateze ukuntu umuryango wari ubayeho neza umuntu no mu mafoto biragaragara yego noneho kubera uburyo twakoze twarateze ukuntu niyo mpamvu hari byinshi ntibuka kuri ubwo buzima twari twakuriyemo nuko tujyaho muri uwo musigiti tuba aho ngaho interahamwe zaraje bwa mbere ziraza zica bamwe twe ntizatugeraho n'iza kabiri nazo ziraza ntizatugeraho twari twihishe ahantu hari ikizu twari turimo twihishe mu bimatera nuko iza gatatu rero nizo za twihuse ubwo hari ndi kujya nsimbuka bitarimo cyane iza gatatu nizo zaje ari simusiga kuri twebwe zaraje ziravuga ziti dukore imirongo nije ndabyibuka twakoze umurongo ati abahutu bajye ukwabo n'abatutsi bajye ukwabo nuko ubwo rero byanze bikunze muri iriya minsi barategekaga turabikora nuko tubikoze batangira kugenda batematema umurongo w'abatutsi ngo hari n'abandi batutsi bashaka kujijisha ngo bakajya nabo bakabazana bakatema nuko bikomeza gutyo bagera kuri papa papa rero yitwaga Kalisa Rwi abenshi ndizera ko baza kumenya bari bavuga cyo ko yari umusabana cyane noneho bamugezeho umuntu wamufashe ni umuntu baziranye ahangaha turi munsi Rwi yamufashe igiye kumwica turi munsi ntabwo nshiko papa yambwira ati se kanaka ati ko twari dusanzwe dusangira tugira gute ati byarahindutse ntabwo nyiri wa wundi ubwo cyakoze we baramufashe bajya kumwicira aho tutareba ubwo wenda hari icyo babanje kumukoresha cyangwa se yagiye kubaha amafaranga simbizi reka dusigara aho ngaho ubwo mama niwe wari ugezweho yarateruye kadede buriya davide nabonye ku mafoto niwe bahise bamutema mama atema ijosi nta murumuna wanjye nawe bamutema sinzi kuko batanyije mama twe twipfuka amaso ubwo na kadede nawe ubwo bamutumye sinzi aho ariho ariko nawe yahise apfa kadede yari murumuna wawe yari murumuna wanjye davide noneho subiye inyuma gatoya tukitunganya ngo tumanuke ku musigiti papa we yatubwira ati rero mwabana mwe kuko ni njyewe ari mukuru tijagwa rero nubona bikomeye ufate mushiki wawe mwiruke kuko ni mwe mwigenza nubona hari ikintu byari ishanjemo ibaye wenda bantemye cyangwa bagiye kunyica cyangwa banjyanye ahandi
wowe ukoresha uburyo bwose wiruka kandi urebe kandi umenye mu mushiki wawe. Noneho ubwo bamaze gutema mama na murumuna wanjye twebwe na mushiki wanjye twarirutse tuva kuri wa murongo twiruka dusohoka muri igipangu cy'umusigiti nuko turagenda. Noneho batubonye ko babonye ko twirutse twari turi abana bato cyane ntibabyitaho cyane baravuga ati mubareke wenda baricwa n'abandi bari hirya hato. Nuko turagenda tugeze imbere duhura n'ikindi gikundi ariko cyari kiri hakurya yacu kinterahamwe ubwo nacyo wenda cyari kivuye ahandi kwica simbizi gusa bagendaga nyine bafite imihoro n'imbunda n'iki. Nuko batubonye rero bahita baturasa kuko twari turi kure yabo kuko babonaga kuza kutugeraho wenda biza kubavuna baraturasa. Baturashe njyewe bandasa ku kaboko bandasa gutya rimukariya n'umushiki wanjye bamurasa mu nda ahantu ntazi neza ariko n'ahantu yavuye cyane ariko ni mu gice cyo mu nda. Nuko turyamaho ngaho turyamyeho muri cya gikundi rero hazamo umuntu umwe wari ufite ubuhiri aravuga ati ubwo yaraje kureba ko wenda twaba twanogotse. Ubwo nahise mbwira Belize na mbwira ati Belize yarimo kutaka ari kurira cyane kana gatoya tumbwira ati rero Belize ihangane bagiye kuza nibumva niba basanga uri kurira ntabwo papa bari kumwe niyumva uri kurira baratwica burundu ko tugihumeka reka twihangane tumire umwuka niko navuga ariko ni nka marayika murinzi wabimbwiraga si ni ibintu umuntu atatekereza. Nuko ubwo baraza batwebeyura badukubita ubuhiri bareba batunoze kwa hari ubuhiri babaga bafite bufite udusumari. Nuko barambwita ni umutwe ubu mbanza ari nayo mpamvu uruhara rwaje mburagihe. Nuko ubwo adusigaho baragenda ubwo ngo ntumbaze mu minsi yagenze gute gusa nonge ngira ngo nayo gusa nyuma hari hariya cyobaho hafi aho twari turi baba nibicaga ku musigiti bazaga bakabujugunya naho ngaho mucyo noneho mbwira Belize na mbwira ati Belize reka twisunike basi tujyemo hariya kugira ngo niba naramuka banagarutse bataza kutunoza cyane batabona ko tukiri makuka. Nuko turisunika rero tujyamo aho ngaho ntaho twabaye kugeza igihe inkotanyi z'okabyara zije ziri kureba abantu bakiri makuka twese tujya muri icyo cyobo gusa nibwo ukuntu cyadutungaga simbyibuka ariko twabayeho ubuhamya nuko nyine nkiriho ya nuko inkotanyi rero ziraza zidukura hahandi zitujyana ubwo zadusanze hariya Kimironko aho twari turi dukomezanya urugendo aho genda zica tucya turi kumwe badutetse mpaka tugeze muri Saint Paul aho bahise batujyana abarokotse ubwo ibyo nari ndagira ngo aho babajyanaga kuko hari abantu benshi inkomero. Tugeze aho baratuvura bankuramo isasu na Belize aramuvura ariko nyuma y'iminsi mikeya nibwo inkuru yaje kongera ko Belize nawe amaraso yabuze yapfuye kubera amaraso yavuye cyane umwuka rero uhita ushira. Mushiki wawe umwe wari usigaranye niwe Belize ubwo nari nsigaranye niwe Belize nabo baragiye ubwo mbasigaranye gutyo njyenyine. Nuko ubuzima rero ariko icyo gihe nkiri umwana ntabwo nabyumvaga neza uburyo ndi nsigaye njyenyine uburyo ababyeyi banjye bagiye uburyo barumuna banjye nagiye mbyumva nyine cyane nagiye mbyumva ndi gukura nyine mu gihe cyo kwibuka gutya niho mitekerezaho nkabona byari ibintu biri gahafi. Nuko nyuma rero hari amamiryango hari amatangazo bajyaga batanga kuri radiyo sindi mubizi ubwo hari umutante wanjye mukuru wa mama yaje kumenya ko ndiho niyo waje kumva muri ofisi
ukonde yanjye mbimbimbiwe Nyanza ndahaba nyuma none ku ruhande rwa papa bamenye ko ndiho aho baraza bafata meza gutyo bakanana ubwo nyuma yo kurokoka wenda gerageje kubivunagura kuko ayo mateka nubwo byabaye ndi minsi mike wabara kuntu cyari ko kubivuga ntago ari ibintu wavuga umuntu umwe ngo birangize na mateka maremare nyuma yo kurokoka ubwo ni gute wabayeho mu buhe buryo ni gute wabashije reka mbyite gusurvivinga ni gute wabashije kubaho umuntu warokotse ese warerewe hehe wiga hehe kubaho umva nabaga Inyanza kuba mutante nza kuvanja gitwe niho habaga niho papa vuka mpasi kwa mateteri benshi baramuzi mama agace baramuzi hari umukecuru yari ahari nyogokuru ariko yitwa yitanye umwana ariko yari ahari niho rero nakuri nabaga nabaye primaire niho nayigiye na secondaire imyaka mikeya umwaka umwe ngira ngo mu wa mbere muri college gitwe noneho nyuma hari umuhungu wanjye yabaga mu Buhinde noneho nyuma nawe aza kuza mu Rwanda aza kuza rero aho gitwe nuko aje gitwe rero yahise mfata anjyana iwe yabaga i Kacyiru kubiwe rero byari ni story ndende kuko nawe ntago yambaniye neza hari bimwe atagiye ankorera byiza ariko nuko nyuma rero yaje kumfata asubiza muri Ferina i Gakoni mu Mutara Cyambuzi nuko naho naje kuhaba rero imyaka nk'ibiri noneho mpabaye imyaka ibiri hari umusaza witwa Mpyisi ngira ngo abantu baramuzi we yaje muri Oruferina biramutangaza uburyo n'abandi muri Oruferina kandi mfite umuryango mfite n'umupasiteri abankomoka biramutangaza nibwo rero yaje kuhamvana anjyaniwe nuko mbiwe gutyo niga muri apasi mbiwe yambere umubyeyi mwiza nuko ariko nyuma yaho naje gukomeza kugira ibibazo mu mutwe mu gihe cyo kwibuka nza kuhavanaho njya kuba mayibobo nabaye mayibobo mu muhanda i Nyamirambo mu mayibobo igihe kinini ariko Mpyisi n'abahungu be baza kumfata none basubiza mu rugo nubwo buryo nagiye mbamo mwabyumvise ni urugendo rwo rutoroshye kindi turi muri bibihe byo kwibuka nyine ntabwo biba bimworoheye Jagwa nubwo twari tuziranye mbere ntabwo nari nzi yuko amateka ye byamugendekeye gutya hari n'abandi wenda mwene mu buzima mutazi ko yabuze umuryango wose wenda umuntu kubivuga biba wenda bitaragera igihe bitewe n'imbaraga z'umutima n'iki byose umuntu akwiye kubyumva waje guhura na sheri wawe rero njye nkumenya nakumenye kiriya gihe ariko numvise icyo gihe mwari muri kumwe tumenyana ni ryari wahuye na sheri wawe ubwo ngiye kumujyaho noneho twumve atubwire uko byagenze uko mwahuye urumva mwahuye uri umusore wifitiye ibikomere bye wabaye mu muhanda utarize neza kandi yari afite famiye yakuriyemo yamuhaye ubutesi watese wabonye urukundo rw'ababyeyi ariko nyine ntibigende neza Edith ni ryari wahuye na Jagwa ni muri circonstance cyangwa se ni muri situation mwari muri hehe niki cyabahuje murakoze bwa mbere na mbere jyewe mvukira muri Tanzania Karagwe niwe wacu ubwo babiye banje bose n'abanyarwanda ariko baba muri Karagwe Tanzania ubwo rero naje kuza mu Rwanda bavuka mu Rwanda ariko bahungiye muri Karagwe cya gihe cya 59 batutse nabo bicwa ubwo rero ndanze kwiga kaminuza ntasaba akazi kuri online nsaba akazi mu Rwanda ndakabona ubikaragwe yes ndakabona
bamamagara kuza kwigisha kuri university imwe hano mu Rwanda. Rero ngiye kuza hano nari mfite musaza wanje umwe witwa Eric cyangwa witwa Eliudi yiganye na Jagwa muri Kenya. Kuko urumva ndumva amateka yiyo giye ko se wabo yigeze kuba muri Kenya, bava muri Kenya nuko nguko baza kuza hano, ariko yigeze kwiga muri Kenya ho niba ni secondary niba n'umwaka umwe. Rero muri uwo mwaka umwe yiganye na musaza wawe. None ngiye kuza musaza wanjye arambwira ati ariko ari umuntu nigeze kwigana nawe muri Kenya w'umunyarwanda, atseka maze mubaze, atseka mushakishe kuri Facebook cyangwa reka mushakishe kuri internet ndebe niba ashobora kumubona kugira ngo kuri faringe ugende akwakire. Ugende niba ari umuntu yego. Nuko ajya kuri Facebook agira amahirwe aramubona. Kumubona barakomunikatinga aramubwira atari mushiki wanjye bimeze gutya na gutya agiye kuza angaho mu Rwanda umundebere umufashe. Ati sawa. Ndaza mu Rwanda ngerayo nari ndi muri lodge. Maze kugera mu Rwanda nshakisha simukandi urabizi ntabwo nshobora kuvuga ibintu byinshi nshyiramo nimero ze ndamuhamagara arambwira ahantu atuye arambwira ukuntu icyo gihe nkimuhamagara yari ari Nyanza arambwira ati ntegereza nzagaruka kwa muri weekend ati ndaza kuza gushaka ni sawa. Araza rero aranshaka turagenda turahura ati ni njyewe niganye na musaza wanjye arambwira story yose bigira inzira ndi sawa. Nuko rero twamenyanye muri 2015 icyo gihe ndumva yabaga kwa mama wabo Nyanza ariko cyagiye aze kundeba yahise ajya kwa mushuti we ahandi yabaga Nyamirambo. Ubu rero tumenyana muri ubu buryo afata neza ajya ku mastori ye amastori ndende ya genocide ukuntu yabuze ababyeyi ibiki byose ukuntu namuvandimwe n'ibiki byose ndababara cyane. Ndababara birambabaza ntekereza njye ukuntu nkunda mama n'imyaka 20 mfite n'imyaka 25 ntari mfite none ntekereza we wabuze mama afite imyaka 5 birambabaza cyane yarambabaje cyane. Akongo ko rero turamenyana aza kuvamo n'urukundo sasa rwashiri muza gukunda tuzagukundana. Kintu cya mbere yarambajije ati se ko nafite babyeyi na mama na papa na sister na brother ubu koko uranyemera uguza nyemera gute ntafite abo bantu. Nanjye naramushubije ndamubwira ni cyo ngicyo nabwo ari ikibazo nanjye ndabafite mfite papa mfite mama mfite sister aba sister banje mfite na brothers banje ariko tomorrow nanjye nshobora kuba nkawe do situation bagendeyemo ziratandukanye ariko nanjye tomorrow nshobora nanjye kuba mbafite ubwo rero ndumva njye gukunda kuba utafite mama na papa na sister na brother nacyo bimbwi yego. Arambwira ati sawa ati rero nta kibazo ati nimba wabyemeye ukuntu umeze n'ubuzima nabayeho bwose arabumbwira njye namubwira ni nta kibazo Imana irahari kandi Imana izagufasha kandi Imana izabidufasha. Jagwa na Edith baje gushinga urugo ariko aba bantu bombi barasa. Jagwa ku mafoto asa na papa we neza cyane barasa 100%. Hanyuma Edith agasa na mama wa Jagwa sinzi niba bavanga 100% ariko barasa. Urebye amafoto niba murimo murayareba barasa. Aha rero uko mubibona ni gutwe twari tumeze mu rugo muri famiye y'iwacu njye wari mukuru akurikiraho Belize agaheruka David niwe mwita Kadete niryo zina ryo mu rugo n'uriya wanjye niko yitwa ni Kadete nawe mwamwise Kadete ni ukuvuga ngo David wawe nawe mwamwise Kadete amazina yose yaba y'uyu nguyu niyo yuriye Belize mwamwita yose y'uyu ni Belize nyine mu rugo ni Belize noneho hano aba ni ababyeyi banjye ni papa wanjye n'umuntu wanjye aha rero naho ni madamu nanjye ku perezida urabona ko
simbizi nje simbona neza oya biragaragara rwose uri arero ni akaba ari Belize akiri muto akiri muto uri wa mukobwa wanje aha naho rero uyu ni mama umbyara na Belize mushiki wanje ari ni ngewe ubonako ariko wowe uwo ni wowe se cyangwa ni ni ngewe uyu ni nge jagwara numvaga ari umwana wa oya nge cyangwa abantu aha tugeze hano rero uyu ni ngewe uyu ni Belize aho ngo nabona ba David Mungu aha urabona ko bicanze rero nawe ni madame na Belize umukobwa wacu neza ubwo Belize atandukanye na Belize muvuga urabona ko uyu nguyu n'uyu uyu n'uyu urebye neza basa nk'aho basa niyo mpamvu bose ari ba Belize subiza aho turebe ni ukuvuga ngo uyu ni Belize mushiki wawe tuvukana uyu ni njyewe noneho uyu akaba mushiki akaba umukobwa wanjye uwo ni uyu ni umukobwa wawe nawe yitwa Belize ariko urabona ko uyu nguyu n'uyu Belize barasa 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 kabisa niwe hariya hasi munsi iyi niyo Belize uyu nguyu aha ni twebwe uyu ni wa mutante nakubwiye w'i Nyanza twe twagiye kumusura muri madamu na Belize umukobwa wanjye aha naho ni ababyeyi uyu nayo ni njyewe uwo ni wowe ni njyewe aha rero uyu nawe n'umuonkere wanjye yitwa Gerard Mpyisi ni umuhungu wa Mpyisi mukuru uyu ni njyewe twari twagiye kumwereka Belize nawe ni njyewe n'aha ni njyewe ni Belize wari mu nda twari turi kurahira mu rukiko uyu nawe ni Belize mushiki wanjye nabonaga ari umukobwa uyu mushiki wanjye abanaho ni umukobwa n'abakobwa bane ni ukuvuga ngo uyu ni Belize muvuka uyu ni Belize tuvukana uyu muravuka turavukana wamutandukanya gute n'umukobwa wawe nyine nawe nibyo ndi bavuga ngo amayobera mutagatifu uyu ni David cyangwa ni Jagwari ari kumwe na Belize ni ukuvuga ngo uriya ntabwo ari umuhungu wawe uriya ntabwo ari umuhungu wanjye uriya ni njyewe none se wowe reka tureke kubigira joke wowe ubona bimeze gute iyo urebye iriya foto yawe uriya uvuga ngo ni wowe ngo na Belize ngenda abona ari David na Belize mu bana ba sinzi uko byaje nyine nanjye biracana sometimes ariko wese urabyemera ko ari wowe na Belize ngewe ntabwo nabibona neza undi muntu niwe ubibona neza iyi foto iyi rero ni isabukuru y'umukobwa wanjye ya mbere yagize umwaka wa mbere yokabambwiye bati wakoze kutugarurira umuryango wa Jagwari rero nawe gerageza ujye kubyara abawe na Jagwari abantu bajye bambwira ati wowe wabyaye papa yitwaga Rubi wabyaye abana ba Rubi nawe rero ubwo wabyaye abana ba Rubi nawe uraba wararangije wowe nturabyara wowe niko bakubwiye niko bakubwiye ntabwo urabyara kuko waribyaye wowe bakubwira ngo kiedi nanjye bakambwira ngo warakoze cyane tugarurire umuryango wa Rui rero uzagerageza nawe ubyara abawe kuko ngo wabyaye Belize wa Rui Belize wa Rui na David wa Rui na David wa Rui yana na Jagwari wa Rui rero nje ngomba kubyara abanje cyane ntiwamenya gutandukanya ngo uyu ni Jagwa uyu ni Edne ni papa we uyu ni Edith uyu ni mama wa Jagwa Jagwa byagenze gute mwabajije wenda nka Mpyisi muzehe ahantu warerewe warabajije ureba mu gisekuru cyawe ntago waje gusanga wenda Edith papa we cyangwa mama we bashobora kuba bakomoka igitwe ntago wagerageje gushakisha amakuru nakoze icyo kibazo suru wa mbere suru n'uwa kabiri kimbaje suru n'uwa nyuma abantu benshi iyo batubonye birabacanga urumva abivuzeho ukuntu twamenyanye noneho haje kugera igihe mu presidenta ku mafamili nayo nsigaranye hari umuryango mugari unyegereye hari abavandimwe na mama ni batatu n'uwo nguvu ni na papa none buri wese aho ngiye urugo ngiyemo ku presidenta babona bafunguye babona kuva se ati uyu ni Regina
kuko papa mama yitwa Regina atuko tubona Regina atuye mu bintu bicyukoze n'ibiki n'ibiki bikaba cyangwa nuko hagati wapi ntago ari Regina ngiye nyine ntago naritaga mbyitaho ko ntanubwo twamenye kuko yasagana mu cyangwa iki ntanubwo nari ntana yona gusa aho ngaho batante ni babimbwira ati se nuko asana mu wawe n'iki n'iki none bigatuma ni nabyo byagiye biterura umusumari mu rukundo rwacu ukakomera kurushaho nuko ngo rero bose bagenda bavuga gutyo ntako kantu ko kuvuga iby'isano naje kumaza ari ku bundi meze bite uturukahe nta hantu uri umunyarwanda nta donko tubiganiraho ambwira amateka yose y'iwabo nsanga ntantu duhuriye ngembe igitwe we n'umunyakaraga urumva abo basekuru bavuye inaha muri 59 ngira ngo numva na nina basekuru sogokuru akomoka hehe mu Rwanda Edith yaratuye Nyakarambi Nyakarambi imirenge nabona yibuka ibyo byose gusa njye nibuka Nyakarambi kuko na bapapa bavuga Nyakarambi bavuga Nyakarambi bavuga Nyakarambi natwe twese tugendera muri Nyakarambi mama no avuka mu majyepfo avuka ingoma utari numva na Nyakarambi ntanu bayikuhutse nuko tubana gutyo rero avuga mu gihe utare mu murenge wa ngoma mu gihe mu ngoma noneho tuza rero kubana Imani duha umwana uyu mfure yacu yitwa Belize nawe namwise Belize ukiri aho ngaho amazina y'abana bawe wafashe amazina yabo muvukana umukobwa umwita Belize w'umukurikira w'umuhungu umwita David kubera iki Jagwa kubera iki wabikoze urumva mbere yuko wenda muhura na madamu nari mfite ibikomere byinshi noneho tubonanye bitangira kugabanuka so nahise mvuga nti rero ubwo wenda ari icyo ari cyo gituma kizatuma wenda nongera gusubira mu murongo neza reka n'abana tuzabyara wenda nzabita amazina ariko icyo ni ikintu nagiye natekerejeho mbere noneho tubyara umfura yacu Belize nkimufata gutyo mu ntoki akivuka naza kwereka agafoto neza nahise mbona ari Belize mushiki wanjye ijana ku ijana andi mazina nari nafashe yo kumwita ariko guhera aho ngaho niho nahise mvuga ati abana nzambita amazina yabo twavuga ibintu amazina yombi numva nafashe Belize musanga uwo mukobwa wanjye mbona neza arasa ku mafoto maze kubibona neza arasa namwe twavuga ibintu kubihera aho rero mpita mwita Belize akura asa n'aba Belize twabariye up to now noneho n'uriya musaza uriya muhungu wanjye nawe avutse nawe afitanye agashusho n'uriya murumuna wanjye nawe mpita mwita David urumva yitwaga David Kalisa n'uyu nawe namwise David Kalisa bose afite Kalisa kuko na papa yitwaga Kalisa Edith umuryango wabyakiriye gute kuba aya mafoto umuryango wa Jagwa n'umuryango wawe na Jagwa kuwutandukanya ntago bishoboka baritahiye nyagasana biruko ridashira ariko nagira ngo ni ikindi gisekuru cy'umuryango wa Jagwa mwakigaruye ku isi umuryango wawe wabyakiriye gute na analysis imeze gute babikoze cyambere na mbere mama wanjye amaze kumva story y'umugabo wanjye yamubwiye ati umura atati mpamvu z'ababyeyi bawe noneho ubonye abandi bakabiri rero nawe ari musaza wanjye umwe mukuru asa najya ngo neza musaza wanjye mukuru barasa neza ukoreye mushobora kuba muvukana nuko ajya gwawe amurusha uburebure ariko barasa neza ni fotokopi noneho mama nawe akimubona yavuze ati uyu nguyu wanzaniye undi muhungu nawe ati nabyayundi umwana mukuru ariko ati kuko barasa neza n'abana banjye ntabwo bamutandukana gusa we abarusha uburebure ariko barasa neza
ubwo rero ndagenda mbereka amafoto tuba tubereka amafoto ya papa we mama we bavandimwe be tubabwira story ukuntu yabuze ababyeyi barababara nyine nk'ababyeyi nabo urabyumva barababara cyane ukuntu bamuseze ari umwana ahangayika ariko byageze aho ngaho barishima cyane baravuga bati utubabariye noneho Edith uyu mwana umufate neza utubabarira umufate neza nuza mukomeretse dore na papa na mama umubere papa umubere mama ati kandi natwe turabashyigikiye umufate neza ati kandi nitujye kumva atugwiye ngo wamubabaje twewe turababyeyi bawe ariko ntabwo tuzakumva neza ibyo dushaka tubasha kumwana umufate neza nuko nkuko babiyakiriye nabo barishima barababara kubera amateka ye ariko nyuma baza kwishima baramuma ngo umufate neza ntanye ngerageza kumufata neza Jagwa tukira aho ngaho nkuko bivuze wa mugani wanabitubwiye mwakundanye ukomeretse urumva umuryango wawe ntuwufite kandi bafite umuryango kandi urya abantu bakundana babiri bibaho kumwe kugira ati mama yambwiye ko ako kantu kagaba kashobora guhita kakubabaza cyangwa se kuba wakwibuka wakwibuka umuryango wawe ukibuka ko we awufite ntawamenyana akababara ugaturuka kuko ibyo wakorewe wowe ni ibi sinzi ukuntu umuntu yabibonera inyito kuba genocide yazaga gutwarira umuryango wose ni ikintu kiremereye cyane ndibaza muri ibyo bikomere byawe ukundana na Edith waruvuye hanze y'u Rwanda urumva nawe ntabwo yarazi uburemere bw'amateka ya genocide yakorewe abatutsi yego ari musobanuriye abatushe nk'umuntu ufite ubumuntu ariko se byarakoroheye gukundana nawe ufite ibyo bikomere ubona baratubwira uko byagenze ibyo wakoze by'ukuri bisa nkaho byoroshye kumva kuko urumva twahuye kubera musaza we twigana twagiye kumenya nagiye kumenyana n'uyu nguyu uredi twamaze kumenyana ukuntu bisa nkaho byoroshye ukuntu ariko kubera kubana nyine wafite ababyeyi nge ntawo mfite yego ntikabura ariko kuko nagiye mba mu bigo by'imfubyi nagiye mbona nagiye niyakira ukuntu gahoro gahoro bigenda biza ariko ntabwo byangoye cyane ntabwo byakugoye Edith gufata umugabo nkuko babikubwiye urumva famiye yaguhaye inshingano zikomeye kandi kuko zirakomeye uzana zikomeze umugabo ukomeretse wabuze umuryango muri genocide yakorewe abatutsi ni iki cyakuremereye cyangwa se warawitwararitse uvuga uti ntazateshuka ku nshingano umuryango wambwiye yaba bake basigaye mu muryango we ndetse n'abiwanye yego urakoze urumva ukundana n'umuntu wakomeretse kuriya cyambere na mbere nabo babyoroshe ntabwo byoroshe kuko ugomba kwitwara neza icyo kintu cya mbere ugomba kwitwara neza ubwo rero njyewe mbara nkajya guhari hano ariko nitwara ngerageza kwitwara neza ikintu cya mbere ntamufashe neza umufata neza ukumva ibibazo bye noneho ukabyakira ukamwumva noneho ukabyakira rero uba umaze kumva ibibazo by'umuntu ukanamwakira ntawe byakunanira rero kubana n'uwo muntu rero naramwakiriye narabyakiriye n'ibibazo bye ndabizi ko yabuze ababyeyi ariko njye ndabafite ariko njyewe abanje ntabwo mbivangamo cyane njye cyane mba ndeba we rero ugomba kwitwara neza nk'ubu ngubu nitwara neza nkamutetesha nkamugira inama nkamujyana gusenga tugasenga buri munsi tutararyama tubyutse tugasenga noneho nko muri ibi bihe bya genocide ibihe biri kwibuka biba bikomeye cyane naho ugomba kubyuka mu gitondo umwibagiza umuterera story ibintu byo uramusetsa nimba ari kagemu ukamuha kagemu agakina kugira ngo umwibagize ukamuhozahoza nuko nguko tubanye kungora ntabwo bigize bingora kuko njyewe narabyakiriye kandi nzi ukuntu
mbyitwaramo gahoro gahoro kugira ngo ndamukomeretsa nitwaramo gahoro gahoro kugira ngo ndamukomeretsa ubwo nkagerageza gukora ibyiza kandi nubunkosheje nkamwirane mbabarira Jago wambwiye ko kuba warakundanye na Edith bakakubwira ko asa na mama ndetse ko kurabireba no kuri iriya foto biragaragara kuba basango byagushyizemo imbaraga no kurushaho kumva ko ibikomere bigenda bigabanuka gake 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 naryahungabana wigeze kugira kiri mu mashuri mato wenda bikagenda bigabanya ubukana nubwo wenda bitashize kuko ibi bihe birongera bikagusubiza inyuma nukubera iki wahise wumva yuko Edith aje gusimbura nka mama nubwo bidashoboka iki cyaguteye mu mutima icyatumye urebye cyatumye mbyishyiramo gutyo nuko nta bundi buryo nyine ariko ntabwo ari kugaruka mama noneho ikindi kiri nkabona abantu bose ari kuvuga ngo arasa na mama muri njye rero mpita numva ko usa nkaho nasubijwe nubwo wenda atari ijana ku ijana kuko uyu mubyeyi aba ari umubyeyi ariko mu by'ukuri yabaye itafari yongeye kunyubaka none nyuma haza n'abana rero basa naho tuvukana mbere twabaga turyamye mu gihe cyo kwibuka usanga ndi kurotagura ndi kugera gute ariko ubu ntago ari cyane nka mbere bigenda bigabanuka nicyo ngicyo yego mwabyumvise inkuru ya Jagwa ntabwo yoroshye nk'uko niza abandi barokotse jenoside yakorewe abatutsi zitoroshye ariko by'umwihariko we yagize amahirwe wenda umutima uramworohera ajya mu rukundo hari abo bitashobokeye kubera uburyo amateka yabashaririye cyane ku buryo kwiyakira bitaragerwaho ku buryo kuba yakumva ko agiye gushaka umugore ushobora gusanga wenda umuryango we yarishwe n'umugore akumva yuko muri we kamere ye yanze abagore ariko Jagwa nibura atangiye kugaruka kuba yarabonye umugore we nabo bakundana warakoze cyane kuba umutetesha nizere ko muteteye ndamutetesha cyane ndamutetesha cyane ndamutetesha cyane ngagerageza kumufata neza ngagerageza kumubuka to replace the parents though it's not 100% but to my part I think I'm replacing them. Okay. Yes, twashimira rero Edith nizere ko abantu barimo barareba ikiganiro ari bwishimire ko Edith arimo arakora akazi mama wa Jagwa yagombye kuba akora nubwo wenda atari ijana ku ijana nkuko Edith abivuze Jagwa ndagushimiye ko wemeye kudusangiza inkuru yawe ariko igitangaje ni uburyo mwabonye umuryango noneho urimo uravukamo abantu basa na ba Belize na ba David mwavukanaga buriya niko Nyagasani yashatse kuguhoza ni byiza hari n'abashinga urugo wenda ntibabyare ariko we Nyagasani yaraguhaye ukomeze wibuka abawe bagiye ariko nyine nawe uzagerageze nyine ukomeze ukunde Edith nawe ukomeza kubere mwiza Edith dusoza hari icyo wenda warenzaho nka message ku banyarwanda muri iki gihe cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi murakoze kigiye rero kikwibuka abacu abazize Jenoside anje icyambere na mbere ndakomeza abanyarwanda bose kandi nkakomeza n'ababuze ababyeyi nk'umugabo wanjye abameze nka Jagwa abandi bakomeza cyane kandi ndabifuriza ibyiza ndababwira ngo ntibakacenye intege ahubwo basenge cyane Imana irahari ahantu Imana nawe ita gukura nawe ita gushira yego ukuntu yagiriye Jagwa rebe byose inzira zose yanyuzemo ariko akaza kubona umugore akabona abana basa na mama we na mama na papa we icyo ngicyo kigenda kimukura mu gutekereza ko nabuze papa ko nabuze papa ko nabuze mama ko nabuze sister ko nabuze brother kuko ubu ngubu arabafite ikintu cyamufashije Jagwa n'ubundi kubona n'umuryango kubona n'iki n'Imana gusa nta kindi Imana gusa yaririmbaga no muri korale nayo yamufashije cyane ubwo rero abanyarwanda bose ndabakomeje cyane mwihangane muri ibintu na byoroshye kandi ndihanganisha n'umugabo wanjye nawe
ukomeza kwihangana ubu ngo waranaseka dugihura nawe yasekaga nawe yasekaga ukasanga ari mu cyumba ugasanga yunamye gutya cyangwa ukamuha nk'igikombe cy'icyayi ukabona agifashe gutya ukaje ko uri hehe ukabona avuye hano kure nkamubwira ni umura bizashira imana irahari ariko kuntu twagiye tubyara abana agenda yibagirwa agenda yibagirwa gahoro gahoro ubu ngubu niyo mpamvu mubona ameze neza aranaseka nukubwibuka agibuka rimwe na rimwe cyane nibya bikomere bitaracya nabwo ushobora kubimara rero abanyarwanda bameze nk'umugabo wanjye nabo bavuze ababyeyi nabo ndabihanganishije cyane kandi nibakomere imana irahari nibakeke intege basenge cyane imana irahari irabumva izanabafasha nk'ukuntu yafashije Jaguari nabo izabafasha cyane gahunda ni ukwibuka jenoside yakorewe abatutsi twiyubaka ntago ari ukwibuka gusa ngo tube mu gahinda niyo mpamvu Jagwa nyine ubona yatangiye guseka nanjye kera nago yasekaga ariko urabona ko birashimishije kubona aseka ni rwa rugendo nyine rwo gukira ibikomere yatangiye gukora byumvikane ko bizashira na ryahungabana rigashira burundu nyagasane nabishaka nyine niwe mugenga wa byose Jagwa reka dusoze ni iki wumva wabwira abantu bari barimo bareba ikiganiro cyawe na Edith ubundi tugasoza ikiganiro akoze sabe icyo na soza mvuga mu kushimira Simbi TV ndabakurikira cyane ibiganiro byose ndabireba noneho ubwo turi muri karantine ugora kuri yego kandi ni ukuri Imana ijye ibahe umugisha mwubaka Abanyarwanda mwubaka sinzi Uwiteka wenyine azaba bibaha imbere ikindi navuga rero ku bijyanye n'ibihe turimo icya mbere tugume mu rugo ahubwo ndaza kukubaza ukuntu waje ni byiza rwose mwebwe muri mu kazi tugume mu rugo iki cyorezo nacyo cyaje cya corona ushaka uburyo tukirinda kandi koko Imana izakiturinda ibijyanye no kwibuka rero ndihanganisha mbere na mbere ndihanganisha buri muntu wese wakozweho ukozweho na genocide yakorewe abatutsi mbese ndamwihanganisha hari benshi bagiye bahura n'ibibazo muri genocide badafite ubufasha badafite babuze n'aho bahera n'umuntu begera ngo abafashe ariko nzi ko kiba ari igihe kitaragera kuko nanjye byambayeho mba mu buzima butari bwiza ariko igihe kiza kugera nabo rero ntibigunge icyo nicyo nababwira ntibigunge kuba mwarasigaye hari impamvu hari impamvu ushobora kuba wasigaye ugahora ugaca muri gahunda nyinshi wenda zikubata zikugora mu buzima ariko igihe kiragera iyo witabaje Imana iyo upfukamye ugasenga Imana ugasoma Bibiliya ukizera Uwiteka nzi ko igihe kizagera ugasubizwa rero ntiduherane mu gahinda ngo kaduherane ngo ibiki n'ibiki oya reka kandi namwe murakoze nk'ubu kuza kutuganiriza hari imbaraga mba ziba zisohotse muri njyewe ziba zije utuntu nk'utwo so dukomeze twibuka abacu ariko tunibuka akabazo kanyuma ndakabaza Edith ntago ari nakakubajije uravuga ikinyarwanda neza pe kandi ntago uri umunyarwanda Edith umaze igihe navuga ngo ni imyaka 5 mu Rwanda ariko ikinyarwanda urakivuga icyongereza kizamo gakeya mu gihe twebwe hano hari ab'ikinyarwanda cyananiye neza kandi bavuka mu Rwanda baravukiye barahakuriye Edith ni irihe banga wakoresheje ikintu cya mbere ubu ukunda ikintu urakeneye rero njyewe naje mu Rwanda mvugani ngomba kumenya ikinyarwanda ngomba kandi kukivuga neza naje mvuga igiswahili n'icyongereza kavuga bikancanga noneho ntangira kuvuga ikinyarwanda mbicuritse
mwiriwe nkayivuga mu gitondo mwaramutse nkavuga nimugoroba kajyaga yagiye kuryama kamugura ati waramutse ehe umuntu akagiye kuryama kamugura ni waramutse neza barabiyo eh bakanseka cyangwa se abandi bagangosora ariko njye ngavuga nti ndakivuga cyo nshaka ndashaka kumwe kinyarwanda uko nakuntu ntaza mu Rwanda mvuga ngo biyibanje n'abanyarwanda ntaze namuramutse neza ntaze namwiriwe ubwo nashizemo imbaraga nyinshi nagendaga gusenga ahantu bakoresha indimi ebyiri bakoresha inyarwanda n'icyongereza njye nkagenda nikahe bakavuga mu cyongereza uriya agasemura mu kinyarwanda nkahita nandika mu kinyarwanda rero ibi bintu kugenda gusenga nikahe nanjye nisobanurira byaramfashije cyane cya kabiri nuko nakikundaga cyane mvuga ni ngomba kukimenya uyu muryango urashimishije nubwo wenda amateka ya Jagwa ababaje arababaje cyane ntago ababaje gusara ababaje cyane ariko nyine na amateka yacu tugomba kuyakira reka nshimire uyu muryango watwakiye ukaba wanemeye gusangiza abanyarwanda inkuru yabo mwebwe mwabibonye gute amafoto mwayabonye gute mwabonye bimeze gute Jagwa na n'umwana we murabasha kubatandukanya Jagwa na papa we murabasha kubatandukanya ni ibintu mu byukuri bitangaje ni bitangaje nubwo bamwe bagiye ariko nyine hashibutse ku mashami ya batemye Jagwa hashibutseho umunezero baba David na Belize reka nshimire Jagwa nshimire na madame we yemeye kutwakira mu rugo muri ibi bihe bisaba ko umuntu ashyiramo distance twirinde ariko babaye bavuze bati biragoye cyane ariko nyine turashaka gusangiza abanyarwanda inkuru muri ibi bihe harabiri bufashe hari nabiri bwigishe namwe reka mbashimire mwamwe bw'inkarabye ikiganiro nyagasa nabagirire neza kandi abagizweho ingaruka na Jenoside yakorewe abatutsi mukomere mutwaze imbere ni heza igihugu turimo ni cyiza ndabashimiye cyane kandi mukomeze mwihangane Jagwa mwakoze cyane murakoze cyane.